ari naho hantu nshingira mvuga ko izi mbabazi The Ben yasabye coach Gaye coach Gaye nazo yamuhaye systeme coach Gaye yakoreshaga yo gukoresha imbwa ze zikora ibiganiro zisebya The Ben nubundi nyuma y'izo mbabazi barakomeje baravuga urugamba rwakunaniye urutumaho ikigoryi The Ben na wari aho ngaho yasamye yishimye ari gukora ama interview ku gihe ngo coach Gaye ngo umwana mwiza ngo niki baragushuka bivuze ngo hari systeme yuko byanga byakunda bazajya bagukubitira mu mavi bakoresheje imbwa zabo bigeze ku rwego The Ben yenda kwiyahura kubera afata ku mavuta nguki abantu bazifata ku mavuta imyaka itatu ishize yari basiye umuhanzi witwa The Ben bapfuye iki rero abantu benshi bazi yuko biragaragara yuko afata ku mavuta aramutse atavuze The Ben bashobora no kwisiba bamwirukana kukubona ari turufu yo kugira ngo ibiganiro bye birebwe hari nayo mpamvu mubwira fata ku mavuta ngo fata ku mamesa wakwihanganye byibura The Ben uramushaka wiki dore ko wita n'ingagi ko kuri n'ingagi kandi koko izina ni ryo muntu bahati yakorewe n'ubukwe na showbiz yose n'anatanu yari afite yarongoye mu diaspora w'umukene mubi abantu bose barabizi none se ubu nawe tuvuge yuko mama fata ari ugutunze ibyo tubizane tubivuge tuvuge yuko iyi modoka yayiguriwe na 3D yiyitiriraga niba fata ku mavuta ashobora gufata umuntu nka bati makaca biganye bicanye ku ntebe y'ishuri birakwereka kwinjirira imiryango kwande kufata ku mavuta abantu bakubwira yuko uyu mukobwa ngo ni Emerisme numwe mu ba content creator kuri YouTube narabikubwiye na mbere ndibaza ari najye warabivuze bwa mbere uyu mukobwa yabyariye iwabo uzi yugeze ku rwego baguhimba izina rya kibakwire ariko iyi system uyu mukobwa yakoze nanje nayigaye kubera iki first of all yabeshye ntubundi mba ngushakira wowe uyu mukobwa tujya Kampala nari impari birakwereka ko uyu mukobwa rero yabyungukiyemo ariko kino kiganiro yakoze kwa Sabe ni ikiganiro ahubwo kigomba gusenyera nde kigomba gusenyera The Ben kuko niba uvuga ko hari communication wari usanzwe ufitanye na The Ben musanzwe hari n'ahandi hantu muhurira bivuze ngo byanga byakunda uyu mukobwa arashaka yuko Pamela atandukana nande na Ben uyu mugabo witwa Emmanuel wavuze yuko yanywe amaraso ya nyakwigendera Pastor Theogene uyu mugabo mu kwisobanura yavuze ko yafashe urugendo we na nyakwigendera Pastor Theogene nzawuke bakajyana ahantu bita muri Congo bagenda bagiye gushaka imbaraga zidasanzwe yego n'ubutunzi icyo gihe ngo nyakwigendera akimara kubona ayo mafaranga miliyoni ijana byaje kurangira noneho yongeye yigarurira Kristo batangira kumubona nk'umugambanyi avuga ko byaje kugera aho ngaho uwitwa Pastor Theogene iyi myuka mibi cyangwa iyi timu ikamuteza impanuka turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/22/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwitubana umunsi kuwundi nimwe mukunda bakanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda yewe nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Foxman Legina umusesenguzi kabuhariwe Semakote akaba yageze mu kiganiro umeze fresh Foxman kariye kamarade ewa nameze neza kabisa ubundi man nge murameze neza uhora umeze neza meze neza ahubwo hagize ikintu cyahindutse hagize ikintu gihinduka nabigutangariza kuko ndi umwe mu bantu batajya babesha abanyarwanda niba meze neza nameze nabi nta kigero yego
ukibona ameze neza yego ukibona Faxman yicaye imbere ya kamera za 3D TV Rwanda uhita wumva ubusesenguzi butasangwa handi umwihariko yihariye mu gusengura imyidagaduro mu gihugu cy'u Rwanda akane impamvu twicanga kugira ngo tuganire ku bintu bigiye bitandukanye bimaze imisi ivuga mu gihugu cy'u Rwanda sina breaking z'ibitaravuzwe cyangwa se iby'abantu batinya kuvuga Faxman habera icyago kugira ngo yerekane ibitagaragarira amaso yanyu abantu bifuze kubayisha muri rusange turi buganire byimazayo ku mubano mubi uri hagati ya The Ben ndetse na Fata ku mavuta wanamwatatse mu buryo buteye ubwoba kugeza ubwo avuga ko ibyo yakoze ari sexual harassment cyangwa se kubangamira guharabika igitsina gore cyangwa se ihoterwa ishingiye ku gitsina yego imbere muri ubwo buryo niko ninabuze ikinyarwanda cyaryo turaganira cyane cyane ku muhuro wa The Ben na Coach Gary wari uhishe iki bamwe bati yasabye imbazi ntiyazihabwa abandi bati aho inshuti zahuriye mbere zahuye tutazi ibyazihuje ni bimwe mu byo turi buganire na Faxman original muri rusange ariko by'umwihariko cyane haragera akica magine yageze kubamenyereye imana yageze kubatubuzi ubwo ndiko zakurigira nge ku manze ebyiri zagombaga kuba ku munsi wo kwa kabiri urubanza rwa Rwema Pascali ndetse n'urubanza rwa Emmanuel uvuga ko yanyoye amaraso ya Pastor Theogene muri rusange nonge gwikaze Faxman original introduction cyane kabisa no no sigeye numvye no kuri ikiganiro nawe n'umuntu witwa Pionika cyangwa vibinga neza harukuntu nyine mbangana n'umuntu numva birani byoheye kuganira nawe reka dushimire n'ugafata ibintu by'amafuti byose ngo bigereranye nanjye dukomeze unika se na mapfuti oya agari ko mvuze kuki wiyenze reka nshimire abakunzi ba 3D TV nababwiye yuko tugiye kuzajya turya show hano tugiye kujya tube entertaining uzi impamvu twatuje hano Romeo yego hari abantu birirwa mu mugi bafite stress ariko mukagorowa mukabwibwi iyo bari kura bino biganiro byacu tubaruhura mu mutwe cyane ko njamurana na message menshi y'abantu bambwaga bati turagukunda turagukunda rwose iyo ntarabona ikiganiro cyawe mba numva ndi kujugumira mube tayari rero byanga byakunda tudye show cyane kabisa ariko ndakwemera uhita unaga posting kuri status Faxman turakwemerwa tukora sibiru rwashya kuri status cyane ako banza baragukunza bigoye kamara banza amaze ikintu udakunzwe bitewe n'ubuzima nanyuzemo hari gihe numvaga ntakunzwe ako Rome karame hari ni umuntu washonje cyane bijya bigorana kugira ngo yemere kazarya kabisa umuntu wese ufite inzara yo kugera ku buryo yumva wari wagira inzara hahandi ubona nk'ibiti bigenda n'inzu kubera inzara nigeze tsanza gutyo jewe cyarakibirindo yaje yarakibinduye cyicara hejuru njewe ndi umuhamya w'ibyo w'ibintu Kristo yakoze ku buzima bwanjye njewe narapfuye kubera inzara utinya imana warashonje narashonje ndapfa soe kandi ni true story man nagarira byo kubuza ku entertaining aho no kubeshya kamara umbabare kora ko nigeze kwima ibiryo nigeze kubaho nigeze kubaho twarya mu gitondo tukaba tuzi ko tuzongera kubyejo mu gitondo nigeze kubaho ma ubwo twarirwaga na mama yari single mom yego icyo gihe twari dutuye ahantu bita gacuriro ubu ngubu bahubatse imidugudu ya gacuriro nyine hari ubona bari kubaka banasenye barahasenye kera ariko ntago baratangira kubaka ariko harashije yego ruguru yaho bita ku gipolisi twigeze kubaho tuba mu nzu umukecuru yaduhaye ngo tubemo for free njewe na mama na barumuna banje icyo gihe mama yakoreraga umushahara w'ibihumbi birindwi ku kwezi mwiga twiga turya ariko tugira imana inzu tubamo barayiduha nizanzu bubakaga ntibazirangize bakabaye kweza bakavuga ati mubemo yego icyo gihe biza kuba ngombwa yuko tuzajya turya rimwe ku munsi kuko mama icyo gihe yakoraga ubuyaya mama
yakoraga mu mazake sociali yari yaruzuye ya mbere yahembaga ibihumbi birindwi ibyo bihumbi birindwi rero ubifata ubirye ubigaburiremo abana ukwezi kose sinzi niba urimo urabyumva ndabyumva rimwe inzara yarankubise ndapfa ndabyibuka njyamye munsi giti cy'umwembe ahantu twabaga bita kwa mama kagozi makagozi ni wari ufite umuhungu waducumbikiye for free twabaye twabaye mu nzu y'umwaka wose tutishyura Imana imuhe umugisha wa muntu kubera iki twari abana bakiri bato nigaga primary wibaza niba niga primary bari umuntu abanje bari bataranatangira byansabaga yuko njya ku ishuri nasiga abana mu baturanyi nkaza gutaha niruka kugira ngo nsange bari umuntu abanje Yego? Yego. Bro, inzara yaratwije tukajya dutungwa n'imyembe. Itanahiye bro. Ubwinyo. Inzara yarankubise ndapfa maze amasaha 48 nta kintu nshira munda. Kandura akana. Mama yarafite strategie y'uburyo kiyo nta mafaranga yarafite yadutekeraga igikoma. Hari hagezweho ikintu bita CSB CSB Braise CSB ntago nyize ni igikoma cy'umuhondo sosoma se sosoma nyine bayitaga CSB sosoma ndayibona cyaga kiryoshye kiryoshye bya danse nta nisuka oya hari ama societe yafashaga abantu bakabahanga ifu ariko iyo fika bivanze n'isukari mu buryo bwo kwirinda akajagari icyo gihe rero hari ama kampani yasuraga abantu bakabaha igikoma natwe bakaduha iyo imiryango yego imiryango wibaze ko munsi umwe narashonje njyama munsi y'igiti mama hari ndapfa pe ndapfa ndahwera kumuhara uruhanyuraho umugabo witwa Dibango Imana impu umugisha asanga mama arimo arampungiza Yesu Muruko kumpungiza ari mararira Byagenze gute kuri kurira unahungiza aramubeshya ngo umwana ararwaye Mama byageze aho yarafite strategie kubera inzara nyinshi yafataga igitenge cye akakuzirika mu nda urumva urwego biriho bigezeho ariko mama akaba ari wa muntu uzi kwihishira akatubwira ati mukomere bana banje ubuzima buzagenda neza igihe kinini njyewe na mama twararaga tuganira kandi ari nako turira asanga banziritse igitenge mu nda mama ari kumpungiza nataye ibitabapfu na umugabo ahita abibona twari duturanye nyine yarabize ubuzima twari tubayemo aravuga ati rero uyu mwana wamfasha tukamuterura tukamujyana iwanjye twa Dibango rwose afite n'abana twakuranye w'abakobwa anjyana iwe ndabyibuka nicara inyuma mu gikari banzanira umuceri w'umutanzaniya uhumura bitanzanzamuka cyumvaga humura gusa tamba muzima cyari wipfushije ashaka mara numbona rero hano Romeo ubwo ni intro kandi tugomba kubivuga yose kamara kuva uyu munsi ugiye kuzajya urya nubundi ndarya humura kamubwire rero hari ijambo nkunda urase kansobanure rero kikasobanure shajya wibyibuhira mwana wanjye hari ijambo ry'Imana nkunda ngo niba mwarasogungeye mukamenya ko Kristo agira neza amen ngo ngaho ni mumwegere amen ibyo jambo nakuze ndikunda kubera ko ndi umuntu wasogongeye bro ariko uzi gukura uziko natangiye gukora akazi gatuma bari umuntu abanje babaho niga primary oh yes eh niga primary njewe navaga ku ishuri aho kugira ngo mitire mu rugo nkahita mitira kujya gushaka ubuzima bwa bari umuntu abanje wakoraga iki subwo byo nzabizana mu buhamya kandi nzabuguha byageze ku rwego njewe na mama iyo turi kuvuga buno buhamya rero nagarukwivamo ni ukuvuga ineza y'Imana ku buzima bwacu haleluya
kubera iki hari abantu batubona twambaye amakote twambaye costume twambaye karuvate hari gihe tutari tuzi ngo tuzambara bro hari gihe tutari tuzi ngo tuzarya njewe hari umutipe ndirimba muri korali y'abana yitwaga ambassador yasengeraga yaririmbaga mu itoro ryitwa Living Word Temple nambaraga imyenda y'abandi bana hari umukobwa yitwa Nicole ukina mu mavubi ya basket mu kipe cy'igihugu ya basket niko bayita ni amavubi ubwo ngubwo yego yigeze kujya nkuburira imyenda y'abakobwa kugira ngo nambare yala bambaye ngutu ya kamara uwo mukobwa numukobwa yarameze nka cyabahungu yakinaga football ameze babakobwa baba bafite imisemburo y'abahungu cyangwa wanamo ukabona ni nk'umuhungu yarageze ku rwego azajya kuramo ipantaro akavuga ngo nayifashisha kamarade agakuramo urukweto yari yambaye akavuga ngo muruhe kamarade nigeze kubaho ubuzima ntazi ko nzabaho nituzi imbere ya kamera tugashima imana tugashima n'ubuzima bubi imana yatuvanyemo mujye muhita mubyumva bro na muntu ukura na muntu uvuka ngamere gutya yambare costume iri kote namba iri ngire iri kote bana nambaye haleluya iyo ndi rebye mpita nibuka hari umutipe twakwitonda twa duturanye kwabaga muri korali turi bukore nka sorte twambaye amakote bikajya kunsaba kumutira ikote bro kandi ntanizi kote gusa akaniza n'ishati na karuvate n'inkweto ni byose bivuze ngo rero njyewe ndubuhamya by'uko Kristo agira neza amen ko hari impamvu nyinshi zituma turirimbe izina rya wemana Tuzahora tugushima tuvuga indirimbo yawe mwami mana tuzahora tugushima haleluya pro kamara niyo twasoze ikiganiro nje ubwanje nabayeho baragushima imana ukajya mu matiko turayajyamo humura kandi ari yatuzanye ni wowe ubunkuruye njewe nabayeho njewe na mama tuvomera ishansiye niga primaire bro guhera saa sita z'ijoro fata injerekani nanjye ngafata injerekani niga primaire uribaza umwana wikoreye injerekani niga primaire yamva abayemo gufi disi akosha mama ndagukunda uriya nkunda mama bitabaho ko twararwananye urugamba ahantu twavomaga bita mu gishanga cya Kabuhundi abantu barahazi twavomaga ingunguru icumi mu ijoro bikajya kugera saa kumi tuzirangije njyewe nawe gusa tukavomera chansiye akaryama isaha imwe akajya gukora akazi ko mu rugo ko mu rugo nanjye nkajya ku ishuri nataha kare nkajya gushaka ahantu ubuntu biri bugende ano hari ibyuma bwose twabubayemo that's why turabahamya gubuko Kristo agira neza yego twaje mu kiganiro komeza uwitwa fata ku mavuta abagize ati uyu mutipe ngo ni the ben arimo gukora ihoterwa shingiye ku gitsina ni gute atarimo kuba yagira uburyo abibazwa abafeministe bahaguruke bareba ukuntu umugenzi wabo ngarimo arahohoterwa inyuma yuko azamuye shene ya YouTube agiye kuzajya atangiraho ibiganiro bye bya buri munsi igitekerezo cyafata ku mvuto wakibonye gute nk'igitekerezo cy'umusenguzi cyangwa nk'urwango kuri The Ben abantu bazifata ku mavuta imyaka itatu ishize yari basiye umuhanzi witwa The Ben bapfuye iki rero abantu benshi bazi yuko ubwo twinjiye mu miriro ni fresh cyane reka dushimire abantu mukunda ibiganiro byacu kuri 3D TV mwese nimubanguke tuganire noneho kumva icyo umwuka agira gute abwira amatorero haleluya uyu mugabo afata ku mavuta n'umwe mu bagabo mu myaka nk'itanu itandatu yari ishize yari ari ku ruhande rw'umuntu witwa Medina The Ben byaje kurangira uwitwa afata ku mavuta yandikiye The Ben amusaba amafaranga igihumbi na magana abiri y'idolari biza guhurirana nuko The Ben atayamuhaye icyo gihe fata ku mavuta abantu babyibuka
yari amaze iminsi atajya imbizi n'umuntu witwa Bruce Melody. Kandi turibuka ko muri showbiz induru cyangwa uruntu hagati ya Melody na The Ben ntabwo byigeze bigenda neza. Abantu benshi bakavuga bati umuntu witwa Fata ku mavuta amereye nabi umuntu witwa Nde Melody. Yego. Byaje kurangira kubera indonke no gusabiriza amafaranga kwa Fata ku mavuta ahise atangira kwanga umuntu witwa Nde The Ben. Mm-hmm. Imyaka itatu ishize umuntu witwa Fata ku mavuta ari runono kuri The Ben. Mm-hmm. Hari amajwi nagukiniye cyangwa naguhaye byanyuma ugiye kumbabarira uyakine. Aha ni ahantu Fata ku mavuta yari arimo aravuga ku nkwano The Ben agiye gukwa Pamela ndetse n'iby'imodoka kwagiye. Wakwibaza rero ngo ibyo bintu byose birahurira hehe na operasiyo Hakizimana? Yego. Iramodoka The Ben yahaye Pamela ngira ngo murabyibuka muri operasiyo nakoze yitwa operasiyo inkwano. Ni operasiyo yagaragazaga uburyo The Ben inkwano zamubanye nkeya, uburyo Pamela yakoze liste y'ibirongoranwa bikaza kuruta amafaranga The Ben yakoye agashyiramo na Range Rover. Urumva? Nanone muri operasiyo y'inkwano twagarutse ku umano The Ben yari yarageneye Sheri wari we Pamela. Yego. Tugaragaza ko ni Range Rover yamereye ibyatsi muri Majerwa kubera ko yari imazemo igihe kinini cyane nyuma yo kuva Dubai ikinjira muri Majerwa. The Ben yarabuze amafaranga yo kuyideduana kugira ngo ayijyane. Mbere gato yuko kuri ibyo biganiro Fata ku mavuta yavuze ko The Ben atazarongora Pamela, ahubwo The Ben akeneye kwirira Pamela kuri wagwane gusa. Kuva icyo gihe hajemo ibintu bigiye bitandukanye bigeze aho mwumvishe aya majwi avuga yuko The Ben inkwano yaba yara koye Pamela nta n'ibirongoranwa byaguzwemo, bivuze ngo ni ukumanipira cyangwa ni ukwereka Pamela ko The Ben atagize gute adashoboye. Yego. Kuko umugabo ugukwa amafaranga gukoye akaba atanaguramo n'ibirongoranwa by'ubwabyo witegure ko n'inzara izabica. Nta mugabo w'umurimo ngo. Nta mugabo w'umurimo. Uyu mutipe ni umwe mu bantu bakomeje kugenda kuri The Ben. Ariko amakuru mfite bikaba bishingiye ku busabe bw'amafaranga yagiye asaba we akayamwima, dore ko Fata ku mavuta muri iyo minsi yari afite ikintu bita operasiyo. Operasiyo rero ni kimwe mu biganiro yakangishaga abahanzi. Mm-hmm. Kuko yavugaga ibitagenda cyane. Abantu bazi Fata ku mavuta ni umwe mu bantu bakora ubusesenguzi ariko bufite ukuntu bwibasiye ku muntu butajya buvuga ibintu byiza umuntu yakoze. Melody se avuga ko yagiye gusa ashaka gukora indirimbo kwa Melody se yamushimye. Kwa Melody. Melody ajya amuvuga nabi wese. Ni amaco y'inda ndanabigarukaho. Uyu Fata ku mavuta rero iyo wumvishe aya magambo yatangaje urambabariro yanshakire avuga igihe uyu Fata ku mavuta ni nawe muntu watumye isaga y'uyu mukobwa ngo ne Merine ikomera byari ibintu bisanzwe. Fata ku mavuta agira gutya arabiryoshya arabi ashyiramo umunyu n'urusenda, mbese ameze nk'umuntu ukeneye ko The Ben akurikiranwa n'abafeministe. Feministe siko? Akeneye yuko abanyarwanda bamwota anavuga ngo uburaya bwa The Ben. Ayo majwi niwe uyafite hafi cyangwa mu gihe urimo kuyashaka? Aya majwi ni mu bintu ntabura hafi mbabariro yanshiriremo. Reka nzanye gushyiriremo mu gihe kingana. Iyo wumvishe uyu Fata ku mavuta ni umwe mu bantu bakunze gukora ibiganiro basesereza umuntu witwa The Ben, nta kintu kiza The Ben agira. Bigeze ku rwego The Ben yenda kwiyahura kubera Fata ku mavuta. Ngo iki? Yego. Tugere mu bishe ryajwi. Yego.
yazanye n'abafana turumirwa reba intoki za mugisha zikuru ikariso zikure stringo umukobwa arumwe ati imbere ya kamera urantera finga we the ben na warakomeje ati data we ati mana we aba feministe muri hehe anyukije wa manzu ari imbere abafana tubatera madaba arumirwa ati humura pamera nawe hari no bucyumba waza sheri data we mbega ikima bega the ben imbere ya kamera ntaso ni data oye iyo wumvisha ayo majwi fata ku mavuta akeneye guteranya the ben na pamera kuna yababwiye pamera naga ari kuba mu Rwanda yego the ben yafashe indege mu rucyera rwo kucyo kuwa mbere sinzi niba uri kunyumva neza uri kugendana nge nawe asanga pamera mu masaha 2048 ari mu Rwanda ariko ayo majwi yuyumvishe na majwi akangurira pamera kugira uburakari cyane cyane kuko ibintu byari byakozwe nawe uri umugore urumugore wa Deben wababara ndabesha cyane ariko iyo bishizwe mu munyu n'umuntu ngafata kumavuta n'uburyo bwo kubwira pamera ngo umugabo wawe agize gute baragusebeje sinzi niba uri kunyumva neza uri kugendana ngiye nawe uyu ufata kumavuta ibi binakora byo kuvuga nabi Deben ntagari ubyituma baba mutumye nagira ngo mbabwire yuko umuntu witwa Coach Gayer imwe muri system yakoresheje yo kugira ngo amanipure cyangwa acanganye ncishe umuntu witwa The Ben ni uburyo bwo gukoresha imbgaze abantu bumvaga ibiganiro byakorwaga ntago umuntu witwa Coach Gayer yigeze yicara imbere ya kamera ahubwo hari umugabo yakoreshaga uwo mugabo ari nawe watumye sagi zamuka ariko bivugwa ko uwo mugabo aruka kandi rwa kanyenyeri ari nayo mpamvu nabwiye ngo namaco yinda abantu bazifata ku mavuta yo wamukanze iyo wamufungishije umuntu mu kintu bita envelope ahita tangira kuvuga ibintu byawe neza akuvuga neza ari naho hantu nshingira mvuga ko izi mbabazi The Ben yasabye Coach Gayer Coach Gayer nazo yamuhaye kubera iki systeme Coach Gayer yakoreshaga yo gukoresha imbgaze zikora ibiganiro zisebya The Ben nubundi nyuma y'izo mbabazi barakomeje baravuga bivuze ngo hari mu gikari hari ukuntu Coach Gayer yicarana n'uyu mugabo ngo nifata ku mavuta akamubwira ati komeza watsumuriro komeza watsumuriro kuko abantu bakubwira yuko fata ku mavuta ari umupampe wande wa Gayer kandi Gayer system akoresha ni system y'inote nk'umwe mu bakire bivuze ngo rero The Ben yaba yarijugunye mu ruzi rwa side azi ngo hari abamarayika bazamusama nyamara n'abamarayika bazagusama ahubwo izo mbabazi wasabye Coach Gayer ni mbazo zizana kwicisha bagushyizeho uburyarya abantu bazi system uyu mugabo akoresha ngo Coach Gayer ni yigimaje kuvuga hejuru ari nayo fata ku mavuta ari gukoresha bivuze ngo imbabazi The Ben yarazisabye Coach Gayer n'umuntu wari ukeneye ubuzima bwiza no kubana n'abantu bose amahoro kuko abantu bazi The Ben bamuzi nk'umwana mwiza agira umutima mwiza buriya ari ku munyu witwa Coach Gayer navuga ati na indi strategy nakoresha urugamba rwakunaniye urutumaho ikigoryi umugani baracanga utinyo atuma ikigoryi nyine n'ubundi si urugamba se ubundi umuntu atinya urugamba hari abantu batinya urugamba aho utinya ugira gute utuma iki bikwereka ko Coach Gayer namba bazigeza hande The Ben kuko guhereza imbabazi The Ben bigomba guherekezwa no kubwira fata ku mavuta ati funga umunwa sinkeneye kumva ibiganiro ngira gukora kuri nde kuri The Ben The Ben nawe araho ngaho yasamye yishimye ari gukora ama interview ku gihe ngo Coach Gayer ngo umwana mwiza ngo niki baragushuka bivuze ngo hari systeme yuko byanga byakunda bazajya bagukubitira mu mavi bakoresheje imbwa zawe haraba bosi mutahura aguteza imbgazi abwo ati ndakingura igipangu niba bashaka tukinjira imbga zanye nazo zirafunguye zimeze neza birakwereka yuko rero ibi bintu fata ku mavuta ari gukorera The Ben
kandi The Ben we amakuru mfite aherukana nafata ku mavuta nyuma y'imyaka itatu ishize. The Ben imyaka yose amaze mu Rwanda nta nubwo arahura nafata ku mavuta amaso kuma ni birashoboka biragaragara yuko afata ku mavuta aramutse atavuze The Ben bashobora no kwisoba bamwirukana kuko ubona ari turufu yo kugira ngo ibiganiro bye birebwe. Biragoye kugira ngo fata ku mavuta atangira ikiganiro na kirangize atavuze The Ben mu kanwa ke. Fata ku mavuta urwango wanga The Ben. The Ben yagutwaye iki? The Ben ko mudasangira amasambu. The Ben ko ntacya gusaba. The Ben ko atakwinginga. Waba bari umuhungu w'abandi. Ibaza ariko tugeze ku rwego umunyamakuru akora ibikorwa bishobora gusenya urugo rwa mugenzi we. Ibyo afata ku mavuta ari gukora. Ari gukora ibiganiro yerekana uburyo ki The Ben ari indaya. The Ben akunda abakobwa. The Ben akunda amabuno. The Ben akunda amakariso. Ibintu bishobora gufata uwitwa Pamela bikamwica mu mutwe nubwo right now yazuraga ko nta kibazo afite ariko mu buryo buri mento mu buryo bw'imitekerereze ukurikije n'inkuru ziri gukorwa ni inkuru za kwica Pamela. Pamela aracyari muto. Pamela aracyafite ubuzima bundi. Kubera bino bintu ufata ku mavuta ari kuvuga ashobora kwitegereza akavuga ati hako wambwa niko nkiri muto kandi abahanzi kuba managinga bigoye nta kuntu natandukana na The Ben. Ugasanga izi nkuru fata ku mavuta ari gukora zirimo gushyira mu ntambwe 90 Pamela gutandukana nande na The Ben. Hari n'iyo mpamvu mbwira fata ku mavuta ngo fata ku mamesa wakwihanganye byibura. The Ben uramushaka wiki? Buriya rero hari ikintu naje gusanga impano n'igikundiro ni ibintu bibiri bitandukanye. The Ben afite igikundiro Imana yamuhaye. Abanyarwanda bakunda The Ben. Ni nayo mpamvu uri kubona muri comment abantu benshi baravuga ati ntari ibi. Ujye utinya umuntu umaze imyaka 15 muri industry ari on top. Narabibabwiye ndababwira ngo umuntu witwa The Ben mu gihe akiri ku butaka bw'u Rwanda bizagorana kugira ngo tubone undi muhanzi uzavugwa nka The Ben. Ibyo ni ibintu tuzi. Ariko ufata ku mavuta we kubera ubugome n'inda nini yamurenze arabifata agahita abisanisha n'igihe yasabye The Ben amafaranga akayamwima agahita abizanamo inda y'umujinya akabizanamo ubwana bubi akabizanamo ubugome. Bro, kuba uri umusesenguzi dore ko wita n'ingagi ko kuri n'ingagi kandi koko izina ni ryo muntu kuba uri umusesenguzi wa mbere mu gihugu ntabwo biguha uburenganzira bwo kurira buri mustari wese. Haraka video naguhaye mbabare ugakina. Bahati yakorewe n'ubukwe na showbiz yose. N'anatanu yari afite. Yarongoye mu diaspora w'umukene. Mubi abantu bose barabizi. Murenge. Bro, nimukaje mufata ibintu muze mubeshya abanyarwanda. Fata ku mvuta nabukwegeza akora. Fata yakoze umurenge gusa. Yakoze umurenge gusa. Nese umurenge waratwerera. Nese ashaka muri showbiz amutwerere gute? Nese umurenge tu. Ngenje mu murenge ngeze nguhamagarire ne. Cyangwa njye mu ntegeze ndabimenya. Nabonye amafoto asohoka. Njyewe zaba za Ancoast navuye mu ntegeze kwakira abantu banjye kwa Austin. Ibyo birasanzwe mu murenge. Ibintu bisanzwe. So none se murenge. Yabya ni ubukwe. Harya umurenge ni ubukwe. Nicyo mwita ubukwe umurenge. Niba fata ku mavuta ashobora gufata umuntu nka Bahati Makaca. Biganye, bicanye ku ntebe y'ishuri. Akaba yaramwambariye mu bukwe bwa Bahati. Fata ku mavuta yari yakenyeye ndabyibuka nari mburimo. Ariko nyuma y'ubukwe yitura Bahati Makaca kumusebya ko yarongoye umugore mubi ndetse yarongoye n'umugore w'umukene uba muri Canada. Birakwereka kwinjirira imiryango kwande kufata ku mavuta. Fata ku mavuta abantu bamufashije nibo yagiye arekuraho za roquette. Abitwa ba bagenzi Bernard bamufashije. Abitwa ba Faizo bakora ama video
bamwigishije umwuga wo ku umukameramani bakanamuha akazi muri za PGGSS ubwo ndavuga Primus Guma Guma Superstar abo bose yagiye abarekura horokete ari muri ba bantu umwami yahaye amata bakagira gute kamwima mashi fata ku mavuta ajya gukora kuri Contact FM umuntu wamuhaye connection ni umuntu twa Fortinho simbigarukaho ariko ubu nta nubwo bavugana uzajya ujya gukora abantu ibiganiro bro twebwe turabasesenguze ntabwo twatumwe kujya tuvuga ibitagenda gusa kuko hari n'ibigenda right now mbonyi ari Uganda big afite concert imwe izabera Uganda indi ibera imbarara akubutse Nairobi yakiriwe nk'umwami Uganda afashwe nk'umwami ibyo ni ibintu twakwiye kuza imbere y'abanyarwanda tukababwira ibintu byiza positive vibes aho kugira ngo dukore ibiganiro by'amatiku bisenye ngo bisenye abanyarwanda nta kintu kizima turi kubwira abanyarwanda abanyarwanda bazagera ubana duseke ariko n'ubundi reka se ntanubwo ntangajwe ntanubwo byantangaza n'ubundi wiyita ingagi kandi ko kuriyo ni gute fata ku mavuta ushobora kwibasira umuryango wa The Ben The Ben yagutwaye iki The Ben murapiki bigeze ku rwego The Ben yabuze n'icyo akora cyambere ni yajyana kumufungisha icya kabiri abantu bazi The Ben ni umuntu ukunze gutuza agakora ibintu bye yabuze icyo afata n'icyo areka The Ben uramushaka iki fata ku mavuta The Ben buri muntu wese muri comment n'abare yandike ngo fata ku mavuta ushyireho n'irindi jambo kuko biragaragara yuko fata ku mavuta keneye kwangisha The Ben abanyarwanda nta kintu kizima The Ben yakoze ntabwo byari bikwiriye niba bigeze ku rwego umuntu ngafata ku mavuta wabaye umusekirite ibyo ntabwo ibyo ntabwo nakazi ahindura amateka ahindurirwa amateka none se ubu nawe tuvuge yuko mama fata ari ugutunze ibyo tubizane tubivuge abo beshi Sure. Fata ku mavuta afite kontara afite za gorira arakora afite isibo afite na cano kontara ya gorira urayizi oya fata ku mavuta ni inkoma mashi akunda kugendana n'abakire kubera yuko iyaza kuba afite kontara ya gorira boss wa gorira ni umukire yamugurira imodoka yamuhindura ubuzima adasafite imodoka adasafite imodoka suruse iri ya modoka urayizi oya Sajya muvuga ibintu mutanaze tuvuga yuko iyi modoka yayiguriwe na 3D yiyitiriraga atarangiza kuyishyura se urafata umuntu w'umugabo ushobora guha umugore we Range Rover n'abagabo bangahe bahereza abagabo babo Range Rover mu Rwanda ninde muntu wakoze ubukwe nk'ubwa The Ben usibye utwa Prince Kid nawe ko bwari buhenze wowe urafata umuntu w'umugabo ufata indege akajya muri Amerika ntitubimenye akagaruka The Ben nababwiye yuko arimo arubaka inzu izaba ariyo nzu ya mbere muri South Africa umuhanzi azaba afite ukamufata ukamugira nk'umuntu w'imbwa w'agakinisho uzunguza w'umupira ibiganiro byawe ntago wiboroshe urimo uramuhoza mu kanwa tu The Ben yaragowe bro byari bikwiriye yuko dunahaguruka tugahagurukira umuntu witwa fata ku mavuta kuko ibintu ari gukorera The Ben ni harassment ni ukwangisha umuntu abaturage yagiye kumurega se fata ku mavuta rero yarakwiriye kugera igihe akanitekerezaho akabona ko ibintu ari gukora erega kumbwire bro twebwe ibintu dukora dufite abantu ubugomba kuzagerageza ukibaza ngo niyo waba nta mwana ufite jo duteganya imiryango dukeneye kuzabaho ubuzima bwiza bw'imiryango yacu byaba bibabaje kuzicara umwana wawe akagereye ibiganiro by'amatiku yawe gusa nta kintu kiza kwibukiraho ari nayo mpamvu ubona tugiye kurangira showbiz yacu kubera ko yubakiye ku matiku kandi ayo matiku arimo n'urwango
bivuze ngo fata ku mavuta na kintu kizima yifuriza The Ben. Arumva The Ben yahanuka nko muri etage ya 25 akikubita hasa gaturika. Gwe nibwo buzima fata ku mavuta yifuriza The Ben. Natwe tukabireba abasesenguzi abanyamakuru tukabishimangira tukabishimagiza ariko twibuke yuko uyu muntu barimo kurekura horokete yigeze guha abanyarwanda ibyishimo na nubu ngo nano baracyabitaka nibaza ko nyuma y'ubukwe bwa The Ben na mbere yaho gato The Ben ni umwe mu bantu wagaburiye aba YouTubers wagaburiye abanyamakuru abantu bazi The Ben bakugira yuko yahuye n'umuntu we ntago yaburara bari kumwe uwo muntu niwe dukeneye kufata ku mavuta akomeza gusuka umwanda wose abonye no way nago bikwiriye bibaye byiza fata ku mavuta ucece kurekera aho ngaho kuko ibintu uri gukora The Ben ntago bikwiriye kabisa ni The Ben ariko nayo ngo wagize gutya ngabwira uwa mukobwa ngagenda ajye kubaho ngo barasanzwe baziranye ngo scripture yamwandikiye ngagiye gukora ni ndabikubwiye ngo ibitekerezo by'abantu ibitekerezo by'abantu ntabwo bikuraho ubushake bwa Ben. Abantu bazi Ben ni umwe mu bantu bazi kwirangiriza ibibazo ataje imbere ya kamera. Systeme ya mbere. The Ben yumvaga yagombaga gukoreshwa. Niyo guceceka. Uriya mukobwa rero bitewe n'uburyo bwiza bw'akeneye bwo kwicuruza abantu bakubwira yuko uyu mukobwa ngo ni Emerisne numwe mu ba content creator kuri YouTube narabikubwiye na mbere ndibaza ari naje warivuze bwa mbere abantu nabo bari babize ni wowe after YouTube channel itwa ari ngo popcorn what podcast. Uyu mukobwa yabyariye iwabo kubyarira iwabo si kibazo ariko uyu mukobwa byariye iwabo egare kwari ukuntu yaba yarameze yarajugumiraga ndetse hari nabonye hari nabonye hari n'abanyamakuru bamwita ngo nikibakwiri uziyugeze ku rwego baguhimba izina rya kibakwire kibakwire ni igiki ibyo ni tubyorera kibakwire oya twikunira muzamo bw'abantu ibyo tubyorera byo ndagira ngo umva ukuntu hari abanyamakuru bazi no kwiyenza bakinjira mu buzima buri prive bw'umuntu kubera yuko nabare abanyamakuru bubwabo nge nabagaye umukobwa situasiyo arimo ntagaye situasiyo yo kumuhimba amazina nabonye barimo baravuga ngo uburyo ngo yagiye Dubai tuzi iyo umuntu agiye Dubai bagiye gukora icyo cyane cyane abakobwa benshi beza Dubai ni abakobwa bagenda ngo bagiye kwicuruza iyo ufashe rero iki kiganiro ari nayo mpamvu nagaye abanyamakuru bari gusebya uyu mukobwa ntabwo bikwiriye yuko umukobwa ari mu bihe bye bitari byiza ariko nawe umusonge ni ukubuteza famiye ni ukwerekana yuko byanga byakunda akunda n'abahungu akunda abagabo ariko iyi sisitemu uyu mukobwa yakoze nanjye nayigaye kubera iki first of all yabeshye ntabwo ndimo ngushakira wowe uyu mukobwa tujya Kampala nari mpari nari ndi muri team yajyanye nande na The Ben ntawe nabonye genda bisobanura sinzi niba ubyibuka kuko nagiyeyo najyanye yo n'uwitwa nde pundit ni twe abanyamakuru babiri twe twajyanye na The Ben uyu mukobwa ntawe nabonye kandi hotel Ben yabagamo nayigeragaho icyo gihe abantu bibuka Ben yari yajyanye na team irimo umuntu twa Pamela irimo umuntu witwa Joshua Kigali Protocol irimo umuntu witwa Babu Baburamuzi uyu w'inzobe Izo Yantare Mushiki wa The Ben yego uyu mukobwa ntawe nigeze mbona yababeshye uyu mukobwa rero akimara kubona yuko isura ye ya trendinze narabikubwiye reka twanarize iyi video ambabarira yishiremo gaposho numwe mu ba cameraman beza kandi ngunda mu gihugu cy'u Rwanda urebe iyi video neza uyu mukobwa ni umuntu waje akeneye kwa attractinga The Ben
uburyo yazunguzaga amabere narabivuze mu kiganiro cyashize ndebera umukobwa aje kwifotozanya yego n'umugabo w'abandi ariko ndebera ukuntu ari kuzunguza amabere iyi video barimo barayibashiriramo by'ubwabyo kuzunguza amabere ni uburyo bwo kwica mu mutwe de Ben ikindi uyu mukobwa hari ibintu yavuze yavuze ko ngo de Ben yamukozeho akumva yambaye ishanga ishanga ni iki turisobanure mvuga ishanga arakano ngo tukagavugamo kugishanga ishanga ni utubora abakobwa bo muri iyi minsi basigaye bambara mu nda abenshi baba bakeneye yuko ingano y'indi gabanuka ariko n'umubyimba w'ikibuno ukiyongera abakobwa benshi bambara ishanga nta kariso babambaye ngaho usibye ko no muri system ubu ngubu yaje y'abakobwa bo muri iyi Kigali nta mukobwa ucyambara ikariso kubera iki batambara ikariso impamvu ya mbere bituma ngo nyashi zabo zitabuja kirazibana buriya ngo ikariso ngo hari ukuntu ibana nyasha mu buryo rero bwo gukurura abagabo ku rwembe ntabwo kakibana ku rwembe kandi twari tugezweho ikariso y'urwembe hagiye babuze urwembe ngira ngo nubwo tubu ntiyakatuyambaye bava ku rwembe bajya kuri string string rero nayo ubumeze nk'aho nta kariso wambaye n'ubundi bari hafi ya ntayo bigera aho ngaho bayivanyemo agafundwa kaba gapfundikiye isorori gusa cyane abantu bakubwira yuko abakobwa benshi bo muri Kigali bagezeho bakajya bambara string ariko ubu bagezeho bakajya bambara ishanga ishanga rero ni akaboro kishushanya umeze nk'aho ku muguno ari nko ku muguno w'ikariso ugaragara ariko ntayo wambaye abakobwa benshi ngo bakeneye yuko nyashi zabo zigenda zidedera Tanzania Mombasa Tanzania Nairobi Kigali niyo system abakobwa basigaye uyu mukobwa rero avuga ko de Ben ngo yamubwiye ngo wambaye bya bindi byo mu bapfumu bivuze ngo byanga byakunda de Ben ibintu byo mu bapfumu arabizi twemeze nebyo ariko se buriya ari amasegonda biriya bintu byose yabivuze iyo urebye rangaje y'uyu mukobwa ameze nk'aho yishimiye ko de Ben amukozeho arabikeneye iyo urebye n'iyi video yari abizi ko bari gufata Snapchat haba bari gufata amafoto ndetse hari n'abari gufata ka video kuko byakozwe na telefone ye umukobwa arabyishimiye nk'umuntu ufite YouTube channel afashe ako ka video akoherereje umwe mu ba influencer umuinfluencer aravuga ati ngereza y'ubutumwa kuko uyu mukobwa yabyungukiyemo mu gihe de Ben arimo arabihomberamo uyu mukobwa yabyungukiyemo ikintu cya mbere YouTube channel ye ikiganiro yakoze kwa Sabe yagikoze afite abasubscribe 10,000 mu isaha imwe yari afite 14,000 nabikurikiranaga yesu we baba subscribe subscribers 14,000 mu isaha imwe video yatanze ngo bapininge kwa Sabe yari ifite hafi 70,000 mu isaha yari ifite 12,000 yari imaze n'igihe kinini kwanza kuko ntabwo yamuhaye video nshyashya birakwereka ko uyu mukobwa agihura na de Ben iriya video ye ikijya hanze Instagram ye yakurikirwaga n'abantu 300,000 uramba bari rujyaho birebe yitwa Baby Wat niba ari Baby Emerine ubu ngo afite abafollowers 1,000,000 naryamye afite 5,000 nimugoroba katurebe afite 600,000 mu masaha 24 sinzi ni muri kubibona do gaposho ari kubyerekana birakwereka ko uyu mukobwa rero yabyungukiyemo ariko kino kiganiro yakoze kwa Sabe ni ikiganiro ahubwo kigomba gusenyera nde kigomba gusenyera de Ben kuko niba uvuga ko hari communication wari usanzwe ufitanye na de Ben musanzwe hari n'ahandi hantu muhurira bivuze ngo byanga byakunda uyu mukobwa arashaka yuko Pamela atandukana nande na Ben
na Ben. Abantu bari kubona kano ka video cyangwa bakabonye hari ibintu uyu mukobwa abwira the Ben akamwakana ati wapi twimagine aya twimagine birakwereka ko uyu mukobwa rero uku gutrending kwena the Ben birasenyera the Ben ariko bimwubakira izina uyu mukobwa niyo mpamvu nakubwiye mu kiganiro cyashize ngo abikeneye right now yahita yubaka ikintu kigakomera soza rero ku bya the Ben n'uyu mukobwa biraza gusaba ko uyu mukobwa atongera kugira ikiganiro ngera gukora avuga ku bintu bigendanye na the Ben birashoboka ko ari nacyo kintu akeneye kuko the Ben yari no kubirangiza bino bintu naga ari ibintu petit problème none se kankubaze The Ben kari umuhanzi kajya akora ama video ariko nina bakobwa bambaye ubusa bambaye amakariso anabakoraho ko bitabaye ikibazo ntabwo byabaye ikibazo ko The Ben kajya ajya mu bitaramo afite abakobwa bari kubyinana anabakoraho ko bitaba ikibazo The Ben muri iyi konseri yari arimo Remana Makura ko yagiranye na Remana Makura ko bitabaye ikibazo hanyuma iyi video ikaba ari igiye kubi ikibazo uyu mukobwa ndabona arimo arashyira The Ben mu ntambwe 90 zo gutandukana kwa The Ben na Pamela full stop ku munsi wo kuwa kabiri nibwo Rwema yagombaga kuburana bivuga yuko ngo ageze ku rukiko agahita yigendera ndetse na wa mugabo witwa Emmanuel ngo wanyoye amaraso ya Pasteur Tugosheni uyu mugabo witwa Emmanuel wavuze yuko yanyoye amaraso ya nyakwigendera Pasteur Tugosheni murabyibuka ibiganiro nakoze yaba kuri 3D ndetse no kuri Max TV nababwiraga uburyo cyagomba gukwicanwa n'inkiko kubera ko ibintu yari gukora byari yicarubozo tugize imana ribira bikurikirana aranafatwa yego abanyarwanda benshi barishima kuko byari bigeze ku rwego abantu bakora ibiganiro bashinyaguranya kugendera Pasteur Tugosheni bari benshi uyu mugabo rero yaburanye kuwa kabiri abura nahakana icyaha nawe nshaka ko ngo dusorezeho Rwema nushaka kureza tube turetse kumukonjorera h'abanyarwanda yego uyu mugabo mu kwisobanura yavuze ko yafashe urugendo we na nyakwigendera Pasteur Tugosheni nzawuke bakajyana ahantu bita muri Congo i Bukavu bagenda bagiye gushaka imbaraga zidasanzwe yego n'ubutunzi icyo gihe yego ngo bagezeyo bahuriyeyo ngo n'abagabo ba muri Uganda nabo muri Congo nabo mu Burundi ariko icyo gihe mu kwiregura imbere y'urukiko arimo arasobanura ko yajyanye na Pasteur Tugosheni bagiye gushaka iki imbaraga zidasanzwe ndetse n'ubutunzi yego bagezeyo ngo hari session yagezeho yagezweho yuko bagomba kubaha miliyoni 100 ariko bategeka Pasteur Tugosheni inzaho ukinya kwigendera katazongera kuvuga imana icyo gihe ngo nyakwigendera akimara kubona ayo mafaranga miliyoni 100 byaje kurangira noneho yongeye yigarurira Kristo atangira kujya avuga Kristo none akatangira kujya bwiriza ndetse ngo n'umuhuro bahuriragamo nabo bantu bagiye kwa imbaraga zidasanzwe ubwo n'imbaraga za Sekibi yego batangira kumubona nk'umugambanyi bakora inama bakamubura Pasteur Tugosheni ariko se wa mugabo we kuvuga ngo nyakugendera yakoranaga n'amagini yakoranaga n'imyuka mibi iyo myuka mibi turayipimisha iki turabipimira hehe avuga ko byaje kugera aho ngaho uwitwa Pasteur Tugosheni iyi myuka mibi cyangwa iyi timu ikamuteza impanuka aricyo cyagiye yigeze gukora impanuka ahagendera no kumba go sindi niba ubyibuka yego ndabyibuka ngo buriya ngo ni imyuka mibi bari bamuteje kuko yari yatangiye kongera kuvuga imana neza yego uyu mugabo avuga rero ko byageze aho ngaho iyi myuka mibi
ikabona ko byanga byakumbi umugabo yamaramaje ariyo mpamvu ngo bamuteje iri amanuka ndetse aranapfa ari nayo mpamvu ngo we yumva yagirwa umwere kuko ibintu byose yavuze ngo nubwoba yagize nyuma y'urupfu rwa Pastor Théogène Nzahuke atangira kujya atanga ubuhamya anavuga ko Imana byibura atanze ubwo buhamya yamufasha akaba we atazarimbuka nkuko nyakwigendera Pastor Théogène yarimbutse Nikomanwe risobanura mururu rubanza haragaragamo umuntu witwa Pasi w'Impanuro ngwiki Pasi w'Impanuro bamusaba imyaka 5 ngwiki haragaragaramo umuntu witwa Samu Gakire Pasi arafunzwe Pasi wakurikiranwa ari hanze na Samu Gakire babashinze iki rero bari kubashinza ko batangaje aya makuru muri make nabafatanya cyaha Pasi w'Impanuro bamusabiye imyaka 5 n'uwitwa Samu Gakire bamusabiye imyaka 5 uyu mugabo rero aravuga ko byanga byakunda we bakwiriye kumugira umwere kuko ibintu yatangaje ni ibintu yakoreshwaga n'umwuka wera ariko mbabwire ngo hari ijambo ry'Imana rivuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana kandi umwuka agengwa na nyirawo bivuze ngo hari amagambo tugomba kuvuga imbere ya kamera nayo tutagomba kuvuga imbere ya kamera ngayo nguko ibyo uyu mugabo all right bitanga iri somo fax mare tugana ku musozo isomo rya mbere abakozi b'Imana biyise barutwitse bazi imbere ya kamera baje gutwika bagomba kurya bari menge Yego ndakumva Kubera ko hari ibintu tuvuga imbere ya kamera byanga byakunde jo nejo mundi byaza tugaruka shumi yanje Shuti yanje muntu wagiye amahirwe yo kujya imbere ya kamera ukajya uhabwa mikoro iminota 45 cyangwa isaha ugomba gucungura urimi rwawe kugira ngo rutavuga ibigoramye n'ibigoryamye Amen Uyu mugabo arimo arazira iki akanwa ke Niyo mpamvu bajye baca umugani ngo nyirakarimi kabi yagize gute tanze umurozi gupfa uyu mugabo arimo arazira amagambo yavuze kuri nyakwigendera ubundi njewe rero ndiribu nago nari gufata uyu mugabo wenyine hari nabandi nari gufata nago riribu rero kandi wakoze ibimana nago niyo mpamvu imana ngo yabonye bizaguruka ibyima gute amababa niyo mpamvu njewe nago ndiribu ariko nukora makosa ukagukora ibigize icyaha muri iyi game uzakurikiranwa na mategeko papa ari nayo mpamvu umuntu witwa Rwema yisanze mu ntambwe 90 zo gufungwa kuko Rwema yarataga ubukire bwe akavuga uburyo afite amafaranga ariko right now miliyoni 30 zamunaniye kuzishyura nabahaye sisteme y'uburyo ki Rwema izi miliyoni 30 yazishyura byagenda gute Basa kumbyagenda gute? Yagenda bite? Rwema afite imodoka igura miliyoni 120. Ku mugore we yashana moto ku rukiko se. Bivuze ngo arimo iri mu kazi iri gukodeshwa. Eh. Ku munsi kodeshwa 1500. Ngweke? Niko bakubwira. Bakubwira yuko ngira imodoka ya Rwema iri kodeshwa 1500 ku munsi. Ni imodoka nagiye mu Rwanda. Erega iri ya modoka ya Rwema ni imwe mu modoka zira bisi z'ubukwe zikodeshwa hafi ayo 1600. Sha. Ha, yeze ngirango 1500. Kandi ari iki modoka kinini kijyama abageni n'abakwe babicaye kuri iki? Iyi modoka yarwemo bayigurishije bayishyize ku isoko yagurwa ngashye. Ikintu kiye ku isoko gitagacu. Bazi amame nka 70. 70 niba ni iri gibira ariko. Yego. Ari miliyoni 120 bampa nka 70. Ibihumbi 70 by'idolari. Oya miliyoni 70. Yeah, okay, miliyoni 70 z'amanyarwanda. Wishyemo miliyoni 30 ufitiye umuntu ideni wasigara nangahe? 40 ukaguramo benzi ya miliyoni 20 ugahita ukora business ya miliyoni 20 ukongera kuba ku buzima bundi bushyashya birakwereka ko rero Rwema ashobora gukomeza kwihagararaho dore kari numwe mu nyoza ndetse bize n'amategeko buri Rwema za amategeko cyane bikazarangira Rwema ajyanwe imageragere kubera kwihagararaho kandi yari afite ibintu byamurengera ibintu nibishakwa
ibintu nibishakwa bro haguma ubuzima njewe aho kugira ngo mfunge isaha imwe muri libu naguha miliyoni nyifite nakubwira nenda miliyoni ijyane karakasa gutyo igira n'ubwoba njewe baje bacu mugani w'ikinyarwanda ngutara ngwagaramya gira ngo bivuze ngo rwema rero ubwe yakwice muri ikibazo tureke na rwema umugore wa rwema afite urufunguzo rwo gufata umwanya gakora ikiganiro kwa Sabe abanyarwanda bagakora fundraising yego dore yuko numuntu wemeri deni ntagafungwa iyo wemeri deni ubafunzwe ntaga ari deni ntago statement ari bivuga ko ari deni nuko arashinzwa kwiyesha ikintu cyunda akoresheje iki uburiganya bivuze ngo niba hari ikintu cyundi wihesheje ukoresheje uburiganya wabona n'umwanya wo kukimusubiza bro bivuze ngo rwema aracyafite 50% yo gufungurwa na 50% y'iki yo gufunga niyitwara neza muri iyi game arafunga niyitwara neza arabohorwa ariko njye icyo nifuza niki nuko rwema kwiriye gutaha kuko ideni nta mugabo utagira ideni bro ahubwo uburyo witwara muri iyo deni nibyo bigushyira mu munyururu wakoze cyane Romeo ngushimire cyane Foxman original 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Jean Marie kumwe Foxman original na kaposho kuri kamera mane bahumugisha turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/12/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa